Mwiniza mwese mwahisemo kurikira gahunda za BTN TV muri aya masaha intumwakiye kubagezaho amakuru hagiye kugaruka ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Mu karere ka Nyanza urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwataye muri yombi abarimu bagera kuri bane bafatiwe mu cyuho bakekwaho ko bari bari gukuriramo inda umunyeshuri bigishaga. Baramusambanyije ngo barebe noneho bari barimo ngo bagerageza ngo kuvana n'iyo nda kuko ngo bari bamuteye. Byari nka saa moya nubwo ayo makuru twayumvishe yuko hari abayobozi bacu batatu harimo perefe n'umwarimu n'undi wakoragamo hano wa injiniyeri. Naho mu kagari ka Bunyoni ho mu karere ka Rutsiro abaturage barashinja umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari gukubita umuturage ndetse akamukurura ubugabo ubwo yari agiye kwishyuza amafaranga bakoreye bubakira bahuye n'ibiza. Gitifu w'akagari niwe wamukanze nanjye nari mbibereye. Baramukubise kujya kugera nari kwirukanga babamufatiye hariya babaramuzirika amaze kumuzirika. Ikintu cyatangaje abaturage twese ni uko yafashe umugabo mugenzi agahita amukama imbere ngaha ari ngari gukama. Ikaze muri makuru ku buryo burambuye na makuru mbiye kugezweho nanjye Liliane Iradukunda bibitsa ko kandi hagiye guca kuri Facebook na YouTube ni BTN TV Rwanda. Makuru yacu munyemere ko kuba kumyahera kuri uyu wa kane Ministeri y'ubuzima na USAID basoje gahunda y'ingobyi yitaga ku buzima bw'umubyeyi ndetse n'umwana. Ni gahunda yari imaze imyaka igera kuri 5 hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ministeri y'ubuzima ikaba itangaza ko yatanze umusaruro ufatika. Janvier Kamanzi Semigabo. Guhasozwa amasezerano hagati ya Minisiteri y'ubuzima y'ubufatanye mu guteza imbere ubuzima bw'umubyeyi n'umwana mu mushinga wiswe ingobyi waterwaga inkunga n'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Sibomana Hasani umuyobozi w'agateganyo mu ishami rishinzwe ubuzima bw'umubyeyi n'umwana mu kigo cy'ubuzima RBC yavuze ko uyu mushinga hari byinshi wabafashije mu gihe wamaze ukorana n'inzego z'ubuzima. Umushinga rero waje wibanda kureba mu by'ukuri uburyo uteza imbere ubuzima bw'umubyeyi n'umwana by'umwihariko. Navuga rero ko hari byinshi byagezweho. Hari byinshi byagezweho kubera ko n'umushinga dufashaga mu bijyanye no guhugura abakozi bo kwa muganga, n'umushinga dufashaga gutanga ibikoresho hirya no hino muri ayo mavuriro, n'umushinga dufashaga no guhugura abajyanama b'ubuzima, kuko uyu mushinga waje ureba ubuzima bw'umubyeyi n'umwana ariko nanone ufasha mu kwirinda malariya. N'umushinga rero nanone navuga ko dufashije gushyiraho icyo twakwita ngo protocol cyangwa se n'imirongo ngenderwaho mu bijyanye no gukumira impfu zishobora kuba zakwibasira abana ndetse n'ababyeyi. Mvuga ngo rero mu myaka 5 ishize hari byinshi twagezeho, ariko iyo narebye igihugu cyacu uburyo tugenda tugabanya ari uburwayi ndetse ahubwo ari n'impfu zibasira n'ababyeyi n'abana, navuga ko turimo kugera hashimishije. Ariko nanone nkavuga ngo urugendo n'urundi ruracyahari, kubera ko akenshi icyo tuba twifuza ni uko ahubwo no muri bariya ababyeyi na bariya abana icyakabaye kiza ni uko nta n'umwe wagapfuye mu by'ukuri bishoboka ko tukarinda ruriya rupfu. So twageze rero kuri byinshi, turacyafite urugendo runini rwo gukora kubera ko mu by'ukuri turifuza ko ziriya mpfu z'ababyeyi zagabanuka. Turifuza ko zagabanuka zikaba nke cyane zikajya munsi ya 70 ku babyeyi 100 w'ababyeyi abana bazima, hanyuma n'izi abana zikarushaho kugabanuka. Ese ubwo tukaba twifuza ngo icyakabaye cyiza ni uko tutakagize n'umubyeyi upfa mu by'ukuri azize ibibazo bituruka ku nda cyangwa se no kubyara. Ntakirutimana Didas imwe mu bajyanama b'ubuzima avuga ko nk'abajyanama b'ubuzima umushinga ingobyi wabafashije kwagura ubumenyi mu kazi bakora. Umushinga w'ingobyi mu myaka 5 maze ukorana n'abajyanama b'ubuzima hari byinshi twishimira twagezeho. Icya mbere twabonye amahugurwa twunguka ubumenyi mu mikorere yacu ya buri munsi mu bijyanye no kuvura malariya, umusonga, impiswi n'ibijyanye no gupima abana imirire mibi no kubona ibikoresho by'ibanze bidufasha gukora akazi kacu ka buri munsi. Dr. Samson Redden warukuriye uyu mushinga ingobyi muri IntraHealth avuga ko nubwo ugeze ku musozo ariko bazakomeza gushyira imbaraga muri gahunda yo kubaga ababyeyi nabyo mu kugabanya impfu z'ababyeyi bapfa babyara n'impfu z'abana.
Yes, Ngovi is closing. IntraHealth has other work that we are collaborating with That's really already beginning to produce results, and we are hopeful that even going into the future we'll see more results from that project. Jonathan Kamini uhagarariye ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID mu Rwanda ashimangira ko banyuzwe n'uko umushinga ingobyi batera inkunga wagenze mu gihe cy'imyaka itanu. Tuzubije amaso inyuma twishimira ibyo twagezeho kandi tukanishimira ubufatanye tukomeje kugirana na guverinoma ya Rwanda ndetse na bandi bafatanye ibikorwa mu kazamura ireme ubuvuzi ry'ababyeyi n'abana hamwe ubuzima bya malaria mu gihugu hose. Umushinga ingobyi mu gihe cy'imyaka itanu ishize wakoraga mu turere 20 tw'igihugu ugakora mu bitaro bigera kuri 27 ibigo nderabuzima 325 mu guteza imbere ubuzima bw'umubyeyi n'umwana. W'imibare y'ababyeyi bapfa babyara yagabanutse bakaba bari bageze ku babyeyi 203 mu babyeyi 100,000 bapfa babyaye abana bazima. Impfu z'abana bapfa bari munsi y'imyaka itanu zikaba zari zigeze kuri 45. Janvier Kamanzi, BTN TV, Umujyi wa Kigali. Arakoze Janvier Kamanzi Semigabo. Aho ikigo cy'igihugu gishinzwe kugenzura ubuziranenge bw'imiti ndetse n'ibiribwa mu Rwanda cyafunze uruganda rwenga inzoga rwitwa Jeff Company ruherereye mu kagari ka Birira ni mu murenge wa Kimonyi ho mu karere ka Musanze, hamenwa na n'inzoga zingana na litiro 150,000. N'umujyi ubuyobozi bw'uru ruganda ubuvuga ko ibyakozwe ari akarengane ndetse n'akagambane. Gasto Nirembere. Uru ruganda rwenga inzoga ruzwi nka Jeff Company rwafunzwe mu bugenzuzi bwakozwe n'ikigo gishinzwe kugenzura ubuziranenge bw'ibiribwa n'imiti FDA. Muri ubwo bugenzuzi hakaba hamenwe litiro z'inzoga zisaga 150,000 zakorwaga n'urwo ruganda. Patrick Twahirwa ni umwe mu bayobozi b'uru ruganda. Tuvugana nawe ku murongo wa telefone, yavuze ko batunguwe no kubona uruganda rwabo rufungwa mu buryo avuga ko bidasobanutse. Ibi ngo akaba ari akarengane ndetse n'akagambane bakorewe, hagati aho ngo bakaba bagiye kwiyambaza inzego zitandukanye zirimo n'iz'ubutabera kugira ngo zikurikirane iki kibazo. Ni ukuvuga ngo rwafunzwe, ariko mu buryo rwafunzwe ntabwo twebwe twafunzwe mu buryo bidutunguye, ntabwo twabyakiriye neza kuko twari dufite akazi kacu bisanzwe. Nk'uko turamukira mu kazi tujya kubona tubona polisi baraje bakomanze bihura mu Rwanda bitabamena inzoga bari kumwe na bamwe bagize FBI na kigo cy'ubuziranenge biradutungura. Nuvuga ngo icyo gikorwa ntabwo tubacakiriye neza, kugira ngo iyo haba hari ibyo wenda tutumije bagombaga kutubwira ati murahagaze kubera ibi n'ibi, tugahagarara. Amara guhagarara bakatubwira n'impamvu duhagaze, noneho bakabitumenyesha neza. Nuvuga ngo ikirakurikiraho ni ukureba ababishinzwe bakaturenganura, niba turengana bakaturenganura turabigeza ku babishinzwe barahari. Kuko ntabwo umuntu yarengana muri iki gihugu, hari ubutabera, hari abashinzwe kurenganira. Ibyo dukoresha nibyo n'abandi bakoresha, habe ibyo biduki bataramo n'abandi nibyo bafite. Tukibaza si kuki twe barobanuye kandi n'abandi bakoresha plastiki, kandi ibyo dukoresha naho dukorera n'abandi nuko mbona harimo akarengane. Nitwe barobanuye gusa bavuga i Kigali batera ibyapanzwe ntabwo byatunguranye, yaba ari komisiyo baba barahereye iruhande, ariko nitwe barobanuye twenyine akarengane karimo. Kuko yaba ari komisiyo baba barahereye iruhande, imana inzego z'ubuyobozi zakagombye kwinjira muri iki kintu zikagishukura zikareba ikindi kibyihishe inyuma. None se twebwe
Bamwe mu baturage baturiye uru ruganda ndetse n'abari barufitemo akazi bavuze kuri uru ruganda rwari rubafitiye akamaro kuko ngo benshi biganje mu rubyiruko barukoragamo bikabafasha kwibeshaho mu buzima bwa buri munsi. Gusa bagasaba ba nyiri uruganda kuzuza ibisabwa kugira ngo rwongere rufungurwe kuko ngo rwari rufatiye runini abaturage batari bake. Kuko ngo rufitiye akamaro nk'ubu nari mfite nk'umwana mu myaka 20 yakoragamo bikamurinda ubushomeri akabona utwenda ntaje bayatumye udufaranga abona mpayemo nk'igihumbi atihahira abandi bantu icyo ntabwo ariko rwari rufitiye akamaro rero dufitiye akamaro kuko abana bacu rwari barinze ubushomeri bagakoramo bakabona umwana w'umukobwa akabona utuvuta akabona umwenda ku gihe nta kibazo ingaruka baraturagira ni uko abo bana nyine banarakomeza kuba inzerereza cyane cyane urwo noneho bakazi karabuze ariko hano byanga byakundi iyo baje hano birirwa ha bagakora akazi ku kwezi kwagera bakabahemba bakanabaguriza ndetse numva igisabwa ikiza twese twese rudufitiye akamaro ko dutuye aha ngaha ni ukuvuga ngo rero bakora ibisabwa abigenwe kugira ngo bakomeze bakore ariko bagakomeza bagakora ntibabafungire si ko abantu bacu aho kugira ngo babungiye kubakoreraga muno muno ntibongere gusonza gasabo n'iki byose icyo bakeneye bakakibona nta kuni twabigenza musabye imana leta noneho ikababarura mugabo noneho ahubwo kubahiriza ibyo leta imusaba gusa bituma umugore pe ariko uko mbagaze uru ruganda ukunda ukora mu mbembwa ku kwezi nta nabuze ibirayi ngo abaguza bakanguza ariko ubu ngiye hanze ndakuntu nabona uburyo uri umugore yajya nkanjye ndi umukobwa niho nakuraga inkweto niho nakuraga amavuta niho nakuraga imyenda nyine kwaturinda ku bushomeri ku ruhande rw'ikigo gishinzwe kugenzura ubuziranenge bw'imiti n'ibiribwa FDA ari nacyo cyafunze uruganda twashatse kumenya impamvu rwafunzwe ndetse n'ikigiye gukurikiraho maze umuyobozi ushinzwe ubugenzuzi bw'ubuziranenge bw'imiti n'ibiribwa muri FDA Eric Nyirimigabo avuga ko ibikorwa byo kugenzura uru ruganda bigikomeje gusanwa n'ibirangira bakazatumenyesha umwanzuro wafashwe igikorwa kiracyarimo kuba sibyo ariko nta hantu kiragera ntabwo kirarangira reka kibanze kirangire kandi nawe nahuri uyoberwe hanyuma uraza kumbaza uburyo amakuru abonekamo hagataho iyi nkuru tukaba turakomeza kuyikurikirana kugeza ubwo ubuyobozi bushinzwe ubugenzuzi bw'ubuziranenge bw'imiti n'ibiribwa muri FDA buzasoza iki gikorwa bukaduha amakuru ubuyobozi bw'uru ruganda buranavuga ko kuba uruganda rwafunzwe ndetse na litiro zisaga 150,000 z'inzoga zikamenwa ngo byabateje ibihombo bikomeye bigera kuri 100,000,000 z'amafaranga y'u Rwanda ndetse ngo binatuma n'abaturage barukoragamo basaga 250,000 biganjemo urubyiruko batakaza akazi Gaston Nirembere BTN TV dukomeje n'andi makuru twabateguriye kuri uyu wa kane Madamu Jeannette Kagame yagaragaje ko mu rugendo rw'iterambere u Rwanda rurimo rwubakira kuri gahunda y'uburinganire aho abagore n'abagabo bareshya imbere y'amategeko ndetse bagahabwa n'uburenganzira bungana ibarusha impuhwe bihuye Kikeve Christian Ibi Madamu Jeannette Kagame yabigarutse kuri uyu wa kane tariki ya 13 Nyakanga ubwo yitabiraga inteko rusange y'umuryango ukora ibikorwa by'ubugiraneza Sigo Family Foundation iteraniye i Kigali ni umuhango witabiriwe n'abanyacyubahiro batandukanye barimo Minisitiri w'urubyiruko Dr Abdalla Utuma Twishima umuyobozi wungirije w'urwego rw'igihugu rw'iterambere Neri Mukazayire umuyobozi nshingwabikorwa wa Sigo Family Foundation Andy Bryan ndetse na Martin Sigo uyobora inama y'ubutegetsi y'uyu muryango aho nyakubahwa Madamu Jeannette Kagame yavuze ko iyi nteko sanje ya 10 y'umuryango Sigo Family Foundation ari umwanya mwiza wo kuzirikana impinduka uyu muryango umaze kuzana muri societe zo hirya no hino ku isi ndetse ko ibikorwa uyu muryango ukora byo guhuza abaterankunga n'abafite imishinga ihindura ubuzima bw'abantu bimaze gutanga umusaruro ugaragara Your connecting of donors and doers has nurtured countless dreams across the country. Gahunda yanyu yo guhuza abaterankunga n'abafite ibikorwa n'imishinga yafashije inzozi nyinshi hirya no hino muri Afrika izihindura ibikorwa bifatika mwumvise ndetse mubana na Imbuto Foundation mu ntego yayo yo gushyira itafari ryayo mu kubaka igihugu kigaragaza impinduka twabanye muri uru rugendo twese hamwe twashyizeho uburyo duhuriyeho bwo gufasha imiryango ishingiye ku baturage kuba yaba umusemburo w'impinduka bifuza kandi bakwiriye twese hamwe dufatanyije ibyari ibitekerezo twabihinduye ibikorwa bifatika bigira uruhare mu burezi buvuguruye n'urwego rw'ubuzima improved education health
Madame Jeannette Kagame yagaragaje ko bimwe mu byo kwishimira uyu muryango umaze gukora harimo no kugirira icyizere imiryango y'abafatanyabikorwa itandukanye yo mu Rwanda iyobowe n'abakobwa n'abagore, ndetse ko mu buryo bungana igihugu cy'u Rwanda cyubakiye ku bagabo n'abagore mu rwego rwo kugera ku ntego zacu z'iterambere. I invite you, dear guests, to join me in celebrating the fact that almost half of a Siegel Foundation. Bashitsi bacu, ndagira ngo mumfashe kwishimira ko kuba hafi kimwe cya kabiri cy'imiryango ikorana na Segal Family Foundation mu Rwanda yobowe n'abagore. Igihugu cyacu nacyo mu buryo bungana cyubakiye ku bagabo n'abagore mu rwego rwo kugera ku ntego zacu z'iterambere, amategeko n'ingamba z'u Rwanda mu bijyanye n'uburinganire bigenzurirwa hafi n'urwego rwacu rw'igihugu rushinzwe iyubahirizwa ry'uburinganire ndetse n'ubwuzuzanye, birengera amahame y'uburinganire mu nzego zose uhereye ku bijyanye n'ikoreshwa ry'ingengo y'imari y'igihugu kugeza ku kiruhuko gihabwa umubyeyi mu nzego zose, ndetse no mu kurinda abagore n'abakobwa ihohoterwa rishingiye ku gitsina. Down to the protection of women and girls from gender-based violence. Muri 2021 u Rwanda rwari ku mwanya wa 7 ku rwego rw'isi mu guteza imbere uburinganire, n'urwa 2 muri Afurika nyuma ya Namibia iri ku mwanya wa 6 ku rwego rw'isi. Iceland, Finland, Norway, Nouvelle-Zélande ndetse na Suède akaba ari byo bihugu bizi imbere ndetse na Namibia n'u Rwanda. U Rwanda kandi ruzwi ku rwego mpuzamahanga mu kugira umubare munini w'abagore bari mu nteko ishinga amategeko, aho bagera kuri 61%, Seni ikagira 38%, guverinoma ikabamo 50%, mu gihe inzego z'ibanze zigomba kuba zigizwe 30% by'abagore nk'uko amategeko abivuga. Ibarushimwe bihoki Kevin Christian, BTN TV i Kigali. Rakoze barushimwe bihoki Kevin Christian. Reka twerekeze mu ntara y'Iburasirazuba, aho abaturage batuye mu kagari ka Cyunuzi ni mu murenge wa Gatore ho mu karere ka Kirehe bakomeje kugaragaza ko babangamiwe n'ikibazo cyo kutagira umuriro w'amashanyarazi, aho ngo hashize imyaka 4 babizeje ko uyu muriro bazawubona amaso akaba yaraheze mu kirere. Fulgence mubasha nkwaya. Imyaka isaga itatu irashize bamwe mu baturage batuye mu kagari ka Cyunuzi umurenge wa Gatori ho mu karere ka Kirehe bijejwe n'ubuyobozi bw'akarere guhabwa umuriro w'amashanyarazi, nyamara kugeza ubu baracyacana buji nk'uko babyivugira. Bagasaba ko bakorerwa ubuvugizi kuko iki kibazo cyo kutagira umuriro w'amashanyarazi kibabangamiye mu iterambere ryabo. Iyo ubu mudugudu dutuyemo nta muriro ufite, hanyuma kugira umuriro waduciyeho mbese muri makeya, twasabaga mutuvuganire umuriro tugereho nk'abaturage. Nyine abayobozi baravuga ngo akarere karacyabikurikirana muriro bazabuka n'imbogamizi ntizabura, kuyibona mugenzi wacanye udacanye ntabwo byabura kubenda ikibazo, ari nabwo bwa bujura mugani ari aho buhera bu umuntu ntabwo azaca iwawe ntahataka ntaza kukwiba uzasohoka na telefoni ko azaba yakubonye, ariko ntiwabasha kumubona, ariko ufite uwo muriro wabasha kugera kumubona. Inzego z'ubuyobozi mu by'ukuri kuri icyo kintu kijyanye turabasaba ko wenda badufasha kugira ngo tubone umuriro tubone amashanyarazi. Nta muriro koko uhari, hari uduce tudafite umuriro. Ni mu gihe umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gatori Hakizamunga Delita agaruka kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni, yavuze ko gahunda yo kwegereza abaturage umuriro irimbanyije, asaba abaturage kwihangana ngo kuko hari gahunda yo kubaha mu gihe cya vuba. Niho tugifite akabazo, umuriro nawo urahari mu tugari dutandatu tugize umurenge wa Gatore, ariko imidugudu y'akagari bita Curazo imidugudu itatu turayifite itarageramo umuriro. Aho ngaho n'indi midugudu mike yo mu tugari twa Nyamiryango, Cyunuzi, hari imidugudu ubona ko umuriro utaragera mu mazone y'ingo nyinshi bagifiteho ikibazo, ariko ku cyizere cy'uko ibyo bikorwa remezo bikomeza kugenda bikwirakwizwa n'abo baturage tugenda tubereka uko bigenda bibagezwaho, dutegereje twihanganye ko nabo iyo midugudu umuriro uzabageraho. Ikibazo cy'abaturage bataregerezwa amashanyarazi kikaba kigaragara hirya no hino mu karere ka Kirehe, ngo gusa iki kibazo kikaba kizakemurwa muri gahunda ya leta y'imyaka 7 NST1, nubwo hasigaye igihe gito ngo imyaka 7 irangire, igikomeje gutera impungenge abaturage batarabona ibyo basezeranyijwe. Fulgence mubasha nkwaya, BTN TV mu karere ka Kirehe ho mu ntara y'Iburasirazuba.
makuru ya BTN TV mukomeje gukurikira mbibutsa ko kandi makuru hari no guca kuri Facebook ni BTN TV Rwanda. Reka twerekeze mu ntare y'Amajyepfo aho urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwataye muri yombi abarimu bagera kuri bane bo mu kigo cya Sainte Trinité cya Nyanza bafatiwe mu cyuho bakekwa ko bari bari gukuriramo inda. Umunyeshuri w'imyaka 20 n'umwe bigishaga Mahoro Samson. Ahagana saa moya za nimugoroba nibwo mu karere ka Nyanza mu murenge wa Kigoma ku kigo cya Sainte Trinité de Nyanza abarimu bagera kuri batatu ndetse n'umuyobozi ushinzwe imyitwarire y'abanyeshuri muri iki kigo baraye batawe muri yombi n'urwego rw'ubugenza cya RIB bakekwaho icyaha cyo gukuriramo inda umunyeshuri wigaga muri iri shuri rya Sainte Trinité de Nyanza. Aba barimu baje gutabwa muri yombi ku masaha y'umugoroba ndetse n'umuyobozi ushinzwe imyitwarire muri iki kigo. Uyu mwana w'umukobwa uri mu kigero cy'imyaka 20 numwe bikekwa ko ngo umwarimu wigisha muri iri shuri rya Sainte Trinité de Nyanza ari nayo mpamvu ngo bashakaga ngo kuyikuramo kugira ngo bitazamenyekana. Ibi byaje gutuma umunyamakuru BTN TV mu rukerera rwa mu gitondo yerekeza kamera muri iri shuri rya Sainte Trinité de Nyanza maze akihagera abona abanyeshuri bakoze igisa nk'imyigaragambyo banze kwambara imyenda y'ishuri basakuza cyane ubundi baganiriza itangazamakuru ku ntimba n'agahinda batewe cyane n'aba bayobozi basanzwe babare batuye muri yombi umunyeshuri hano nimba hari umuyobozi umwe ngo baba baramusambanyije ngo barebe noneho bari barimo ngo bagerageza ngo kuvana n'imyenda kuko ngo bari baramuteye ariko hari abanyeshuri basanze mu nzu bari kumwe n'abayobozi bo muri iki kigo mu kigo byari nka saa moya nubwo ayo makuru twayumvise yuko hari abayobozi bacu batatu harimo terefe n'umwarimu n'undi wakoragamo hano wari injiniyeri niko twari tumuzi babasanze mu nzu bari kumwe n'abanyeshuri babiri njyewe nibo nabashije kumenya. Aba banyeshuri banagaragaza ko aba barezi ngo mu buzima busanzwe imyitwarire yabo ngo nubundi ntago isanzwe ni myiza bitewe nuko ngo usanga bakunze gucudika n'abana b'abakobwa muri iki kigo. Ibyatumaga ngo n'umuyobozi ushinzwe imyitwarire muri iki kigo gakunze guha impushya za hato na hato abana bagasohoka mu kigo b'abakobwa kugeza naho ngo bamwe muri bo bategerezaga ko bataha bakababura ahubwo ngo baraye hanze y'ikigo. Umuyobozi w'iri shuri rya Sainte Trinité de Nyanza Habineza Anastase avuga ko ngo bigayitse cyane ndetse ngo binababaje kubona bamwe mu barezi basanzwe bakorana n'ubushinzwe imyitwarire muri iki kigo batabwa muri yombi kubera gukora iki cyaha cyo gukuramo inda umwana w'umunyeshuri basanzwe banarera. Nk'ibi umuntu wagaragaye yemo ko yabikoreye yabigizemo uruhare nawe agomba guhanwa niko bigomba kugenda. Agomba kubamo ivugurura kuko nk'uko mubibona n'ubundi ntabwo nshobora kukureba ngo menye icyo utekereza. Dr Murangira Thierry umuvugizi w'urwego rw'ubugenza cya RIB mu Rwanda aganira na BTN TV avuga ko ngo mu by'ukuri aba barimo bagera kuri batatu bamaze gutabwa muri yombi n'urwego rw'ubugenza cya RIB rukorera mu karere ka Ruhango ndetse ngo n'uyu mwana akabajyanwe kuvurizwa mu bitaro bikuru by'aka karere. Iki 12 uku kwezi kwa 7/2023 ku bufatanye na polisi y'igihugu RIB yafatiye mu cyuho abarimu bane bari gukuriramo inda umunyeshuri bigishaga mu kigo cya Sainte Trinité de Nyanza bikekwa ko yatewe inda n'umwe muri abo barimu. Yafatiwe mu nzu y'umwe muri abo barimu ari naho uwo munyeshuri bivugwa ko yari afite imyaka 21 yarari. Uwo munyeshuri yafashwe amaze kunywa imiti imwe ikuramo inda. Abo barimu bakekwa n'aba bakurikira hari Mugabo Fidèle w'imyaka 34 akaba ari prefet de discipline, Sibomana Venuste w'imyaka 29 akaba ari umwarimu, Aduhire Prince Thierry w'imyaka 20 akaba ari umwarimu, Amahirwe Mugisha Victor w'imyaka 24 akaba ari umwarimu.
bikaba byabereye mu karere ka Nyanza umurenge wa Kigoma akagari ka Butatsinda umudugudu wa Butatsinda umunyeshuri akaba yoherejwe mu bitaro bya Ruhango kugira ngo yitabweho abakekwa nabo bafungiye kuri station ya Ruhango ya RIB iperereza rikaba rikomeje murakoze Hamaze iminsi yumvikana imyitwarire itari myiza haba ku barezi ndetse n'abanyeshuri barererwa muri iki kigo gusa ariko ikibabaje kugeza ubu nuko umwe mu barezi akekwaho gusambanya umwana w'umunyeshuri bikarangira muteye inda kandi asanzwe amwigisha kuri ubu abandi bagera kuri batatu batanwe muri yombi n'uyu ukekwaho gutera inda umwana w'umunyeshuri ariko ngo bagashaka no kuyikuramo ariko ngo bamuhaye ibinini byo kugira ngo ngayikuremo maze bakaza gutabwa muri yombi n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB Kurira mu karere ka Ruhango iyi BTN TV njindi Mahoro Samsoni ahanini ku kigo cya Sainte Trinité de Nyanza ndi mu murenge wa Kigoma ndi mu karere ka Nyanza ndi mu ntara ya Majyepfo Uzima Mahoro Samsoni reka twirikeze mu ntara y'Iburengerazuba aho mwe mu baturage bahawe akazi ko kubakira bahuye n'ibiza bo mu kagari ka Bunyoni mu murenge wa Kivumu ni mu karere ka Harutsiro mu ntara y'Iburengerazuba batabariza mugenzi wabo wakubiswe n'umunyamabanga nshingwabikorwa wa kagari ka Bunyoni ngo yamukubise ndetse amukurura n'ubugabo bigera naho yikubita hasi kuri ubu akaba arwariye ku bitaro bya Gisenyi abaturage bagashimangira ko ibyakozwe n'uyu muyobozi bidakwiye ni mu giye ku ruhande rw'uyu muyobozi we ahakana ibivugwa n'aba baturage Jacques tuyishime Abo ni bamwe mu baturage babonye umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Bunyoni umurenge wa Kivumu wa karere ka Rutsiro akora urubuga bw'umwe mu baturage bari baje guhembesha amafaranga bakoreye nyuma yabo bahawe akazi ko kubakira amazu yabahuye n'ibiza ngo bagategeza ko bahembwa amasagera mu kirere bageze ari ku muhanda bavuga yuko gitifu ngo yakanze umugabo aje guhembesha amafaranga ye ubwo rwo gutuka mu gitondo bahiriwe bigeze nimugoroba ragitifu aravuga ngo nibamuhereza amafaranga ngajya kubazanira ngo amafaranga yabo baramubwira ati none ko ufite moto wajya kuyatuzanira tifati ngo moto yanye ngo ndahirengaga ngo kuri mezo ati none kubera iki itarengaga kuri mezo ati njye mu mbere z'ibihumbi bine njye kubazanira ngo amafaranga ubwo muhungu ariko njye simuzi zina yahagaze ati njye mfite umwana mutoya n'umugore maze kabiri ndarya kandi narabakoreye kubwo urupapuro turatanga ngo ni sheke ndara amafaranga utuzana ibintu ujye kuzana amafaranga yacu uri ku kazi weho ubundi uzahembwa na leta ubwo bamufashe bamaze kumufata bamukubisa urushyi bamaze kumukubita urushyi ibahaje ingira gutabara nayo imaze kuza ngo uri gukubita gitifu ngo kubera iki ati njye ndabwo mukozeho ahubwo twe muduheze amafaranga yacu nibwo bahise bamufata baramukubise kujya kugera nari kwirukanga bamufatiye hariya baramuzirika amaze kumuzirika ikintu cyatangaje abaturage twese nuko yafashe umugabo mugenzi agahita mukama imbere ngahari umwe ari gukama gitifu w'akagari niwe wamukanze nanye nari mbibereye nuko nyine bamufashe nyine aramukanda ahita mwinjiza munduza mu biro bye by'akagari ibyo bamugejeje yo bakamukorera ni mani bizi aba baturage bakomeza bavuga ko ngo bagerageje gutabara uyu muturage ngo ariko ushinzwe umutekano w'akagari ngo akaza afite umuhoro ari nako abwira umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ngo ko yiteguye kumwereka intumbi eshatu ushinzwe umutekano yaje ari kwikaza afite umuhoro nuko ngo ashaka kumutema nibwo nyine uwo ngowo yari yaziritse nibwo yavuze ati rero njyewe ndabwo muramva nangaha kandi muntu afite umuhoro bamuziritsemo masini nuko wari ushinzwe umutekano nibwo yashatse kugwana umuhoro wari gushaka kugwa umwaka ngo twese ngo ajye kuducocagura ngo indumbi itatu ngo gitifu ngo yahita zibona ngahariya ngazirambitse aba baturage bakomeza bavuga ko ngo nyuma yaho uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'akagari yaramaze gukura urubuga bw'uyu muturage ngo yahise amutabaza polisi ngo ajyanwe gufungwa ngo ariko nawe akomeza kugaragaza ngo ko yarenganijwe n'uyu munyamabanga nshingwabikorwa umuhungu aravuga ati nubwo mugiye kunjyana nziza amafaranga nakoreye ngo ndi kwihangana nubwo ubugabo muri abagabo nange ndi umugabo simbatinye reka nguremo ipantaro nambaye murebe ukundi ubangize ubwo twabonye bamukubisemo amapingu baramuzamura iyo bamugeje simbizi bunura mu gitondo no bavuze ngo umuhungu ngo ari mu bitaro ngo ararembye nanone bakomeza bavuga ko ngo uyu muturage yakorewe iyicarubozo ibyo bagereranya nk'ibyamfura mbi bamukoreye
nuko bamukanze ubugabo niko biri kuko umuntu agufasha imbere akagukanda urumva yuko umbere igitsina cy'umugabo niho umutima baguri ngo yageze mu rugo ngagwa ngahitagwa hasi agwa gitumo mbese no kuvuga ngahitajya muri koma kuko yamanutse ariko mbese ari gutaka cyane kandi ari umuntu w'umugabo ari kuvuga imbyiko ngo bazimenye pe bihamya ndashidikanya ko adashobora kuba BTN TV iganira na Mugiraneza Nelson umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Bunyoni bivuga ko ari bakuriye ubwo bw'uyu muturage yaje kubihakana agira ati barabeshya cyane nanone BTN TV iganira n'ushinzwe umutekano w'akagari yaje kuduhamiriza ngo ko ibyakozwe byose byakozwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ngo kuko yaje gutabara agasanga uyu muturage afungiranyijwe mu biro by'akagari ngo ari nako ari kwananga niba ari gitifu amuzite ngiye nasanze aboshye ari mu kumba hari n'abantu benshi yari yakubitaguye hari n'abagenzi banjye bakomeretse nabo bagiye kwa muganga ku murongo wa telefone BTN TV iganira na Murindwa Prosperi umuyobozi w'akarere ka Rutsiro yavuze ko iki kibazo atarakizi agira ati ntabwo nari nakimenyanye nkumvise none aka kanya umpamagaye undi muntu amaze kukimbwira ubwo n'ibiba ari by'umunyamabanga nshingwabikorwa arahanwa te ntabwo byose nabikubwira ntasomye amategeko ngo menye igihano mu mwanya mbanze mbyinjiremo nibwo ndamenye icyo gutanga nk'igisubizo nitwibaze yuko turi ngabaturage tugomba gufata akazi baduhaye akazi kuduhemba bikaba ngombwa yuko bajya baradukubita bari no gudushinyagura mu mafaranga twakoreye ibyo birashoboka koko Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rutsiro naha dusurije amakuru twari twabateguriye muri aya masaha reka mbashimire cyane mwese twabanye mwari kumwe nanjye Liliane Hiradukunda Imana ibarinde